Birasaba iki ngo uzareke inzoga? Njyewe ahubwo se birasaba iki ngo nzajya ku nzoga? Ubu ni ukongera ingano. Ntago inzoga njyewe nta kintu bisaba. Unywa inzoga? Sinabikubwiye man, njyewe nywa inzoga, ariko nywa inzoga mu gihe cya nyacyo. Kuki utazireka? Ni ukubera uburenganzira bwanjye. Wowe se bizagusaba igihe kingana iki ngo ureke kugenda n'amaguru? Ese ugenda n'amaboko? Ndamangamanga iyo mbishatse, ariko ndi kukubaza wowe man, hari ikibazo mbaza nanjye nkahita numva Taikun, ntago narinze ko ameze gutya. Inzoga nta kibazo mfitanye nazo, ntacyo zifitanye nanjye. Hari ikintu ntemerewe kukubaza se? Nanjye ariko ntacyo ntemerewe kugusubiza, nuko bimeze. None kurakaye se? Ariko uburakari buza mu muntu wose ko usetse, nuko nguko bimeze. Inzoga uzi ko yazinguriraga azazireke, urumva? Nimba wumva nkujennye ko wanguriraga, byihorere. Uzumva nateshutse ku ntego, narwanye ngo kuko nanyweye inzoga nazandege nzitaba. Uzumva natukanye kubera inzoga, njyewe nta kintu inzoga mpfa nazo, nazo ntacyo zipfa nanjye.